yifu y'inono ararwana bugesero oromoshoronesha bavumuye imbogo ati mwarike barayizana cyane barayizana ngayo mwogo zero garukira mfizi hariya hirya mburabutuye hariya byinshi by'abamara hariya hafi ya bitoko n'uwe kimisaga arahariya ariko ayo jya usoma nanjye ndasoma ayo nguko muraho noneho ubu naje rero nageze i Kigali bisi wangu nyambyose salamu aleikum abagikondo mumeze mute hanyuma Kicukiro nawe mukomere ngiye kubabwira noneho ngo avuye mu menyo ya Rubamba yaturutse ni hano mu murwa kapitali we uti byagenze bite rero mw'abantu mwe rero iyo bavuze ngo umuntu avuye mu menyo ya Rubamba ni nko kuvuga ngo avuye mu byago bikomeye avuye mu kaga avuye mu bibazo by'inzitane nibwo bagira batavuye mu menyo ya Rubamba ariko se ko dukunda kubikoresha natwe tuvuka hano hafi aho byaturutse turabizi aho byaturutse reka mbibabwire ndabafite mwese ndabafite nuko rero Ndahiro Cyamatara amaze gupfa mwibuke ko yishwe n'ingabo za Nzira ya Muramira umugabo w'igitera akaba yari Mukongoro bakavuga ko yishwe n'abakongoro kubera ko bari bayobowe na Mukongoro aguye irubi rw'inyundo murahibuka iyo mu Kingogo ku Gisenyi ubwo nutabyibuka garagafashe amaze gupfa rero u Rwanda rwigaruriwe n'abanyamaboko mu Nduga rero haza kwigarurirwa n'Abasinga mu Basinga rero bahigaruriye abari bazwi bakome harimo witwaga Mateke atari Bwayisi niryo zina rye ni Mateke ubwo tuzajya kumenya naho byaturutse nuko Mateke yigarurira Induga agatura hehe hariya ku Kivumu cya Mpushi murahabona uzamuka kujya Muhanga se bose sindimo kubereka neza ni murimo kubibona nuko Mateke agaturaho aho rero yaratuye akahagira noneho umutware w'ikegera cye umuvuguruza urumva icyo bivuze mvuze ntejo tuzakora iki ati wowe ariko wowe waretse umuvuguruza uwo rero akitwa Rubamba ubwo muri kubyumva ko birimo kugenda biza avuye mu menyo ya Rubamba yari umutware nawe akabikegera cya Mateke hehe ku Kivumu cya Mpushi turimo turajyana nuko Rubamba rero bibaho ngaho Mateke nyine nk'umuntu ukomeye aza guhamagara umva sha enda hano Karame databusha jyana ugire i Kigali ati yego hari bene wabo wa Ndahiro Cyamatare basigaye urabazi ati nzimo Bamara ufite umuhungu witwa Byinshi je Kigali kwa Byinshi byabamara atuye Kimisagara na Nyamirambo hafi aho murahabona atugenda umubwire ngo mwoherereze inkuke umwoherereze n'indwanyi inkuke n'indwanyi inkuke nyine baba bavuze inka zikamwa hanyuma indwanyi rero baba bavuze amapfizi n'ingumba zo kugira gute abasongora bagasongora nyine bakazikaza abantu bakarya se no byumva izo kurya atumubwira ngo amwoherereze inkuke n'indwanyi ubwizikamwa nizo kumukamirwa hanyuma izindi nizo kubaga bakarya intumwa iraza rero igeze kwa Byinshi Kimisagara iravunyisha baramwakira ati rero barantumye bagutumye iki se gatorana ati nyine ngewe Mateke arantumye ngo muhe ngo nyine inkuke ngo muhe n'indwanyi Byinshi ati ahamagara abatware be baraza baramusanga urumva atwaraga ubwana cyambwa baraza ati mwumvishe icyo umugabo bamutumye abandi ngo inka zikamwa ingumba n'amapfizi bati waya ntibishoboka reka cyokora mwoherereza izo ngumba n'amapfizi bagende babajye barye
ariko ntabwo wamuha inka zikamwa, oya ntuzimuye. Gatorano rero nk'intumwa nyine nta kindi ashorera zaki, ashorera za ndwanyi. Indwanyi mwabyumvisha icyo bivuze, arashorera. Agezeho Mateke akimukubita amaso ati Gatorano ibyo uzanye n'ibiki, inka zikamwa ziri ati ariko ngewe nzanye ibyo bampaye ko ndi intumwa se nari gutegeka. Akibivuga gutyo haza Rubamba mwibukana kubwe umuvuguruza wa Mateke ati nuko watumye imbwa Gatorano iyo ntuma ngewe ati ngo utuma wari kubigenza ngewe Rubamba nari kubanza kumuboha none izo nka zikaza zimushoreye. Mateke ate hitujyayo noneho umubwira guhe noneho inkuke nazi kwima ubo himbwa yinzanira ahangaho. Rubamba hagize ingabo ze baraje, dere hagize ingabo ze baraje, bagiye kumva bumva urwamo he Kigali hejuru hariya bumva urwamo byinshi atuma umuntu atijya kundebera ikintu niki kibayera. Umuntu ajya kureba agaruka amubwira ati ni Rubamba azanye n'ingabo. Igihe kiri muri ibyo ngibyo Rubamba barahashinze ati byinshi ko bakubwiye ngo utange impuke ugatanga ingumba gusa n'amapfizi, inka zikamwa kuki utazitanze. Undi ati ibyo mvuga ntabwo ndasubiramo ngewe, ibyo mvuga ntabwo byumva. Rubamba reka ba Rubamba noneho byinshi aramubwira ati ariko ngewe ntabwo nari guha inkuke ngo njye kuziha uwo Mateke wanyu ugenda umubwire ngo ntabwo yigeze ambakamo, ntabwo umuye inka zikamwa ntabwo yigeze azimbakamo, ntabwo yamatsemo. Rubamba tugize ngo kindavuze ngo ntabwo abarasengera mu kometuruye undi yamaye sibwo urugamba rwambikanye. Ingabo za Rubamba zirafoye amacumu zigiruko iza byinshi nabyo yamaye ngo iki ngira ngo byaroroshye bararwana ariko Rubamba yari yaje ari Rubamba. Iza Rubamba zinesha izande iza byinshi ziraneshejwe. Byinshi baba baramuboye bamushyira imbere, induru irasaka bakabagumya kugenda bamurwana ariko ubwo urumva Rubamba yari yamuboshye aramutambikana. Komeza hariya Nyabugogo aratambika si numbaza inzira banyuze nana gusa ubwo murabimbaza ngiye nari icyo gusa baramujyanye. Nuko rero ko bakavugije induru Bwana Cyambwe yose sinakubwiye ngo ni Kigali se hagoboka ingabo ziturutse hehe, ziturutse Remera, abaremera na Kimiranga ukahere ziturutse Remera. Zizamo umugabo rero witwa Rusatsi rwa Ndwanyi, uramwumva akagira ikivugo bita rero Rugimba nayo igihinga mugabo wishe bikuba. Urabyumva Rugimba nayo igihinga sha mugabo wishe bikuba. Araza arwana umuhenereza arasarafora arakubita ararwana koko arwana kuri byinshi amurwanaho sibwanesheje se ahubwo Rubamba n'ingabo ze. Rubamba arapfata arapfa ingabo ze zose uzaho zashiriye za Rubamba dore zashiriye hariya hejuru ya giti cy'inyoni aho bita Karama. Bose Kigali murumva ntabaziye mwebwe zishirira hariya Karama zose barazitsemba zishiraho. Nuko byinshi noneho baramubohora arema rwose hagenda neza rwose abantu bavuga bati rwose Rusatsi rwa Ndwanyi Rugimba nayo igihinga sha mugabo wishe bikubasha amukuye mu menyo ya Rubamba. Ariko kumukura mu menyo ya Rubamba muzi ngo niki nyine uwo Rubamba ngo yari afite amenyo maremare asumba umuntu ni nkuko yanjye wakubitaho nka santimetero 3. Ngo mukura muri amenyo nyine bavuga ko ngo cyari kimushinyitse hejuru cyangwa se kimaze gutya cyenda kumuruma. Nuko Rusatsi yamurasa yapfa rero bati amukuye mu menyo ya Rubamba yaramuriye nyakupfuna mweto yaramwishe yaramushishimuje iyo menyo. Wenda nari ngiye kuvuga ngo imikaka byaba ari ugutukana ariko se reka tangira nukuri ntabwo nabitinyuka. Nuko inkuru rero irakwira Bakimironko bakabaza bati none se byo kwa byinshi umutware wacu byagenze bite. Batereka dati byinshi yavuye mu menyo ya Rubamba ati rwose uriya mugabo Rusatsi yamukijije. Aba Kicukiro bakabaririza, aba Gahanga bakabaririza, abo hejuru bakabaririza bati yavuye mu menyo ya Rubamba ariko yarageze kure Rubamba yaramuriye. Nuko biva aho ngaho bihera kuri urwo rugamba rwabaye aho ngaho bikomereza ukuntu Rusatsi yamurwanyeho. Nuko biravugwa biva i Kigali
bisingira izindi mpugu, biravugwa. Noneho umuntu yaba avuye mu byago bikomeye, avuye mu kaga kari kamurembeje, bakavuga bati yavuye mu menyo yande ya rubamba. Biba umugani birakwira. Kuva mu kaga gakomeye rero nibyo bavuga bati yavuye mu menyo ya rubamba. Haba hari uwayagukuyemo rero, cyangwa se umuntu wagukuye muri ibyo byago, bakavuga bati yamukuye mu menyo ya rubamba. Abi Kigali ntago aza mu bishe none ngaho rero. Kayo nguko